Waba ukunda ipilawu? Ese wumva wayirisha iki? Nongeye kubaha ikaze inshuti za tbsp. Ubaye ari ubwa mbere ugeze hano, nawe ni karibu cyane urisanga. Uyu munsi hamwe nanjye Sandra, nimuze turebere hamwe ibikenewe kugira ngo dutangire duteke iyo pilawu. Mu byo turi bukenere harimo ikiro n'inusu by'umuceri, ibitunguru 2, inusu n'irobo by'inyama byamaze gutogoswa kubera ko zari zikomeye. Ubaye ukoresheje zidakomeye nta mpamvu yo kuzitogosa. Hari akayiko kamwe ka tungurusumu na kamwe k'umunyu, hari ibirungo by'ipilawu. Ushobora kugura kimwe kimwe hanyuma ugakurikiza iyi liste yanditse kuri kano gakombe. Ushobora no kongera cyangwa se ukagabanya bitewe nuko ibirungo byawe bikunze. Mu ipilawu y'uyu munsi rero turakoresha agace k'akayiko k'ibirungo by'ipilawu bisanzwe, agace k'akayiko ka cinnamon, agace k'akayiko ka cumin seeds, ndetse n'agace k'akayiko ka black pepper. Ubwo byose rero biteguye, reka dutangire duteke. Turakoresha ibiyiko 10 by'amavuta, wayagabanya cyangwa ukayongera bitewe nawe ubasha kwihanganira. Iyo amavuta ahiye rero ushyiramo bya bitunguru. Ushobora kwibaza uti kuki tubanjemo ibitunguru mu mwanya w'inyama? Ni ukugira ngo bize gufata irangi aribyo bita caramelization mu rurimi rw'icyongereza. Iryo bara ryijimye naryo riraza gufasha umuceri wacu guhinduka. Iyo ibitunguru byatangiye guhindura ibara, uhita ushyiramo inyama kugira ngo bize gushyana, bye kuza gushirira mu gihe inyama nazo zihindura ibara. Ugomba rero gukomeza unyuzamo ikimamiro kugira ngo hatagira igifata mu ndiba. Nyuma y'akanya murabona ko ibitunguru n'inyama byose byamaze guhindura ibara. Ubu noneho igikurikira ni ugushyiramo tungurusumu, nazo tukazireka zigashya. Nyuma yo kubivanga neza na tungurusumu zigashya, ubu noneho reka twongeremo bya birungo twerekanye kare. Ugomba gukomeza kunyuzamo ikimamiro kugira ngo hatagira igifata hasi. Ibi bitunguru n'inyama byahinduye irangi ndetse na bya birungo twongeyemo nibyo biri buze guha umuceri wacu akabara kijimye. Ubu tugiye kongeramo umuceri twari twogeje, hanyuma dutangire tuvange. Iyo umaze gushyiramo umuceri, ugomba kwiha akanya gahagije kugira ngo uvange. Ugomba gukomeza unyuzamo ikimamiro kugira ngo umuceri wawe uwukarange bihagije. Kuwukaranga muri ayo mavuta ntibituma gusa uhindura ibara, ahubwo bituma wa muceri wawe uza kuba ari kamwe kamwe iyo ubikoze mbere yo gushyiramo amazi. Niyo mpamvu umuceri wakaranzwe n'undi watetswe mu mazi biba bitameze kimwe. Ubu rero tugiye gushyiramo litiro y'amazi kuri aya ngaya yamaze kubira. Gusa litiro imwe ntabwo iri buze kuba ihagije kuko amazi agomba kurenga nibura umuceri ho gato. Kubw'ibyo rero tugiye kongeramo amazi yasigaye kare mu gihe twatogosheje inyama. Ubaye utayafite, wakongeramo ikirahuri kimwe cy'amazi hanyuma ugapfundikira, ukareka wa muceri ugashya. Nyuma yo gupfundikira ushyiramo umuriro uringaniye, noneho ukabireka bigashya. Ukajya unyuzamo ukaza ukareba aho bigeze. Nyuma y'akanya biri ku ziko, dore amazi yakamyemo. Ubu rero tugiye kuwuvanga kugira ngo turebe uko umeze hasi.
Nyuma yo kuwuvanga neza, ubu ngubu ni ukugabanya umuriro, noneho umuntu akawuha indi minota mike kugira ngo ushye neza. Ubu rero ipilawu yacu yahiye, iri tayari. Murabona ko ari kamwe kamwe kubera ukuntu twabanje kuwukaranga neza mu mavuta. Ese iyi pilawu turayirisha iki? Reka turebe kimwe mu byo twabona bitworoheye. Kubera ko turi bukoreshe ibintu bidatetse, ni byiza cyane, ni ngombwa cyane ko biba byogeje neza. Turakoresha karoti 3 zirabye, ibitunguru 2 by'umweru bikase, ndetse na 1/4 cy'ishu ikase duto duto. Turaza gukenera agace k'akayiko k'umunyu, akayiko kamwe k'isukari, mayonnaise ndetse na vinegar. Reka dutangire tuvange. Turashyira wa munyu muri bya bitunguru, hanyuma twongeremo utuyiko 4 twa vinegar. Hanyuma dushyira utuyiko 2 twa vinegar muri ka kayiko kamwe k'isukari. Ugomba kubivanga neza kugeza ubwo utari ukibona isukari, hanyuma uhita ushyira muri firigo. Iyo urangije ibya mbere, uhita utangira kuvanga yashu na za karoti. Iyo umaze kubivanga neza, uhita wongeramo bya bitunguru wari washyize ku ruhande muri vinegar. Nabyo iyo umaze kubivanga neza, uhita uzana ya vinegar ivanze n'isukari wari washyize muri firigo, ukayisukamo, nabyo ukongera ukabivanga. Kubera ko abana bakunda mayonnaise abakuru ntibayikunde, turaza kugabanya iyi salade y'ishumo 2, hanyuma tubone gushyiramo mayonnaise. Iyi murebe irimo mayonnaise. Iyi ni ya yindi tutigeze dushyiramo. Ubu hasigaye gukata urunyanya ndetse na ka Coriander biri buze kudufasha mu gutegura. Dore rero nyuma yo kwarura ukuntu isahani yacu imeze. Murabona ko nashyizeho n'imizuzu, ariko wayisimbuza ikindi cyose ushaka. Ushobora no kongeraho agasosi cyangwa se izindi mboga zose ushaka. Ku bwawe wumva ipilawu wayirisha iki? Watanga igitekerezo muri comment, hanyuma ubutaha tukazabigerageza. Mwakoze cyane kubana natwe. Niba uri mushya, wibuke gukora subscribe, gukora like, kuyisangiza abandi, ndetse no gusiga comment. Wakanda no kuri iyo nzogera ya notification kugira ngo uzabimenyeshwe byihuse video zacu z'ubutaha niziba zagezeho. Ngaho musigara amahoro, naho ubutaha.